onee tubifurize ikaz mui gahundayabikoa buhanga kimwe mu bikoresho bikoranye ubuhanga turi buganireho muri gahunda ya bikora bite y'uyu munsi ni imashini mesa cyangwa se ifura imyenda aha umuntu yakwibaza ati se uwundi mashini mesa ikora ite ese yaba yinika imyenda nk'uko tubikora ese iravuguta igakesha ese ubundi yo ikoze ite mu gusubiza birebire ibibazo byose mushobora kuba mwibaza ku mashini imesa reka duhere kuri kiriya kirebana nuko ikoze mbere y'ibindi byose imashini imesa igira ibice bibiri twagereranya n'indobo zikoze mu cyuma izi ndobo zisa n'iziteretse imwe mu yindi hari indobo dushyiramo imyenda iba ifite utuntu tumeze nk'amaboko dukora umurimo twagereranya no kuvuguta imyenda bityo imyanda ifashe cyane muri iyo myenda ikavaho iyo ndobo kandi iba inafite utuntu tumeze nk'utuyunguruzo dufasha amazi kuyinjiramo cyangwa se kuyisohokamo hari n'indobo ya kabiri iba irimo amazi akoreshwa na ya ndobo y'imbere iyi ndobo y'inyuma kandi ifite umumaro uhambaye wo kurinda indobo y'imbere gukuba ku mashini ngo ibe yakwangirika ikindi gice cy'ingenzi ni inzira y'amazi ifasha mu kongera amazi muri ya ndobo imesa ndetse ikanayasohoramo mu gihe amaze gukora akazi kayo iyi nzira ni nayo igena ubushyuhe amazi aza afite bitewe n'umesa ayo yasabye igice gisigaye ni moteri ituma ya ndobo yacu ibasha kunyeganyega bityo imyenda ikabasha gucya iyi moteri rero iriho ibyo twakwita nka vitensi ariko byikoresha bitewe n'ibyo wemeje mbere yo kumesa noneho ya ndobo yacu ikaba yatigita ikizengurutsa ndetse ikanamanuka yongera izamuka ubwo tumaze kumenya uko imashini imesa ikoze noneho reka turebe uko ikora iyi mashini ifite uburyo ikora butangaje dore ko iyo ugiye kuyikoresha igira utubazo ikubaza nawe ukayisubiza aha twavuga nko kukubaza niba ushyiramo imyenda myinshi iremereye cyangwa se ukaba ushyizemo imyenda mike aha inakubaza ubwoko bw'amazi wifuza gukoresha yaba ashyushye cyangwa akonje hari n'utundi dusobanuro uba ugomba guha iyo mashini nko kwemeza igihe imyenda igomba kumara mu mashini igihe igomba kumara yimutsa ndetse n'ibindi bitandukanye iyo umaze kwemeza ibi byose imashini igezemo imyenda kandi ifunze neza ibanza gushyiramo amazi ibi twagereranya no kuyinika kugira ngo amazi agere mu myenda neza imashini iratigita cyane kandi n'ingufu nyinshi iyo amazi amaze gukwira neza mu myenda icyuma cyabigenewe kiri muri ya mashini kigaragura ya myenda n'umuvuduko munini ibyo umuntu yagereranya no kuyivuguta aha icyo dukwiye kumenya ni uko imashini igenda ibirundura imyenda igenda ihindagura icyerekezo cy'aho yayibirinduriraga uko gukaraga ya myenda ku muvuduko munini biyikuramo imyanda yafashemo ariko ntibiba bihagije ubwo ya mazi imashini irayamena ndetse ikanakamura imyenda ikayimaramo amazi yarayisigayemo imashini irongera igashyiramo andi mazi ku kigero kirengeye imyenda ariko noneho igashyiramo n'isabune iyikuye ahantu habugenewe uba wayishyize mbere yo gushyiramo imyenda kugira ngo imashini ize kuyikoresha isabune zikora mu kumesa imyenda wifashishije imashini ari isabune z'amazi cyangwa se z'ifu iya mashini rero irongera ikamesa ya myenda nk'uko yabigenje kuri cya cyiciro cya mbere iyikaraga ku muvuduko munini iyihindagura ari nako igenda ihindura icyerekezo iyibirinduriramo ubwo haba hasigaye kumera amazi y'isabune no kunyuguza ari nako ikamura amazi yose agashiramo aha hari uwakwibaza ati se umwenda ufite ikizinga cy'isosi aha ni no urugero wenda dufashe imashini imesa yabasha kugikuraho cyane rwose igikuraho ariko biba byiza iyo mu gihe uzi ko umwenda wawe ufite ikizinga wabanze ukavuguta aho icyo kizinga giherereye mbere yo kuwushyira mu mashini tujye twibuka ko nubwo imashini imesa ifite ubushobozi bwo gukuraho cya cyakizinga ariko nta maso cyangwa ubwenge ifite ngo irebe aho kiri ngo ikibandeho mu kukivuguta mu buryo bw'ubuhanga imashini imesa imyenda iyikesha yifashishije ibanga ryo guhuza ingufu zitandukanye z'ubwoko bune hari ingufu z'amashanyarazi ingufu zikomoka mu kugaragura imyenda cyangwa se kuyikaraga ku muvuduko munini wagereranya no kuyivuguta ingufu z'ubushyuhe ndetse n'ingufu z'isabune ibyo rero muri make ibirebana n'uburyo imashini imesa iteye n'uko ikora tubarari rero kuzakurikira gahunda itaha yabikora bite